ubushumba ni akazi k'abayobozi b'amadini. Iri jambo ni ijambo rikomeye cyane. Ubushumba, kuba abashumba. Ninde wabagize abashumba? Ni Imana. Nta kindi kera kirabura bashinzwe ni ukuragira. Emerance ntushobora kumbwira ko umushumba yaba uw'inka, yaba uw'intama, yaba uw'inka cyangwa ingurube cyangwa ihene cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ntiwambwira ko aramutse atewe n'impyisi mahuma n'inyamaswa ije iteye amatungo ye, ikaza igafata itungo rimwe mu matungo nagiye ikaritwara ikarirya, ntagire icyo akora ngo atabare iryo tungo rye, cyangwa se byibuze ngo avuze induru atabaze kugira ngo ya nyamaswa babe bayica. Bwacya ya nyamaswa ikongera ikagaruka ikiyongeza, umushumba akinumira akayihorera, ikaza igafata intama ye ikagenda. Ubwa gatatu ikongera ikagaruka ikatwara indi, umushumba yireba akicecekera ntagire icyo avuga, agaterera agati mu ryinyo. Uwo mushumba umuntu yamuvugaho iki? Kuri jyewe navuga ko uwo mushumba adakwiriye kubabarirwa iteka ryose, ahubwo nta bushumba bwe aba akwiriye gusezera akavuga ko atakibishoboye. Muribuka ko Dawidi, umwami Dawidi, mwigeze gusoma igitekerezo cye ajya kurwana n'umuntu witwa Goliyati wari wabajujurije, wari uhagarariye ubwoko bwitwaga Abafilisitiya. Akagenda, yanagiye atagiye kurwana ahubwo ari ibindi bimujyanye, se yaramutumye ku rugamba. Ageze yasanga icyo kigabo kigize ishyano ryose, atangira kubaza ibyacyo, kandi ngo yari umusore w'umugende. Umusore w'umugenda ni ukuvuga umutineja, umusore ukiri muri teens, ukiri muto cyane. Aragenda atangira kubaza iby'icyo gihangange kugira ngo ajye kurwana nacyo. Sawuli umwami atangiye kumubaza uburyo yabishora n'uburyo yabikora. Dawidi aramubwira ati, nyagasani, ati ndabishobora, ati ndi umushumba, naragiye intama za data. Intare iyo yanteraga ntabwo nayekaga ngo ifate intama yanjye nubwo yaba imwe. Nubwo yayifata narayirwanyaga nkayivana mu menyo. Dawidi yari yarize strategy zo kurwana n'inyamaswa akoresheje cyane cyane imihumetso. Yahoraga yiteguranye imihumetso irimo amabuye, yari yarize kumasha nk'uko umuntu amasha urusasu, ku buryo yagiye kuragira abyiteguye. Inyamaswa yaza, nubwo yaba intare, yatanze icyitegererezo cy'intare n'idubu, yuko yabyicaga ku buryo nta nyamaswa yigeze itwara intama ye. Nguko uko umushumba akwiriye kwitwara. Uyu mushumba w'amatungo ni kimwe n'aba bashumba, nta tandukaniro. Igihe tubita abashumba si amazina tubaha gusa, ahubwo ni izina nyazina. Imana yabagize abashumba kugira ngo bajye kuragira. Nihagira intariza azunguze wa muhumetso yamaze gutegura, ayitikure, idubu niriza bigende gutyo. Umuntu naza ashaka kwica umuntu wo mu itorero rye, itorero rifite umushumba. Umushumba ahaguruke, arwane, avuge, asakuze, abaze impamvu, asabe ankete, ye kuvirira, abikurikirane. Ako niko kazi k'umushumba. Umushumba wo mu itorero ntabwo ari uwo kwaka amafaranga, ntabwo ari uwo kwaka imigabane n'amaturo, ngo ari mu kazi, ngo abakozi, ngo abakristo bakoze. Umushumba ni uwo kuragira, ni uwo kureberera intama aho
ziri hose akamenya aho ziri akazisura akazibungabunga akazimenya. Ngubu umushumba uko niko tugomba no kumubona no mu buryo bw'itorero ry'Imana. Reka mvuge kuri iki kintu wavuze Emerance cy'iterabwoba ry'ubutegetsi, ngo bashobora gutinya iterabwoba ry'ubutegetsi. Iterabwoba ry'ubutegetsi ntibyakagombye gutera ubwoba abashumba, nk'uko inyamaswa zidatera ubwoba abashumba b'intama cyangwa b'inka, ahubwo baba biteguye kuzirwanya, kuko baba bariyemeje kurengera umukumbi icyawutera icyo ari cyo cyose. Nta kigomba kuwuhohotera ngo aceceke icyo ari cyo cyose, bitaba ibyo agasezera kuko inshingano ze ziba zamunaniye. Ndagira ngo mbasomere mu rwandiko rwa mbere Petero yanditse mu gice cya 5 umurongo wa mbere kugeza uwa 4. Uru ni urwandiko, aya ni amagambo Petero yabwiye abayobozi b'amatorero cyangwa b'amadini. Ni amagambo yabwiye abapasitoro, ni amagambo yabwiye abasenyeri, ni amagambo yabwiye abapadiri, ni amagambo yabwiye ababishops n'abandi biyita abapotre, niba ari abantu Imana iba yaratumye kugira ngo bayobore abantu babo, kuko ayo matitre ntayo nigeze numva muri Bibiliya uretse bari abantu bakoranaga na Yesu bitwa les disciples cyangwa les apotres. Aya ni amagambo Petero yababwiye bose, aba bayobozi b'amadini, abayobozi b'amatorero, abayobozi bose bakuru b'amatorero. Yagize ati ku murongo wa mbere kugeza uwa 4, ati aya magambo ndayahuguza abakuru b'itorero bo muri mwe, kuko nanjye ndi umukuru w'itorero mugenzi wanyu n'umugabo wo guhamya imibabaro ya Kristo, kandi mfatanyije namwe ubwiza buzahishurwa. Umurongo wa 2 ati muragire umukumbi w'Imana, muragire umukumbi w'Imana wo muri mwe. Iri jambo ngo muri mwe ntabwo ryasobanuwe neza. Bibiliya nk'uko mubizi yanditswe mu ndimi zabanje, arizo isezerano rya kera ryanditswe mu Giheburayo no mu Kiyaramayiki cyo muri Iraki, irishya ryandikwa mu Kigiriki, ariko abasobanuye mu Kinyarwanda bagiye babivana mu Cyongereza cyane cyane. Hari amagambo rero bagenda basobanura, wareba wasoma n'Icyongereza. Ni byiza gukoresha izo ndimi zombi. Iyo usoma, iyo wumvise ikintu kitumvikana neza, uhita ubyumva neza, noneho ugasanga hamwe ntibasobanuye neza. Nk'aha bavuze ngo muragire umukumbi w'Imana wo muri mwe, ntabwo ariko bivuze neza neza, ahubwo ni aha ngaha ngo wo muri mwe mu Cyongereza bavuga ngo muragire umukumbi w'Imana, baravuga ngo be shepherds of God's flock. Noneho aha ngaha ngo wo muri mwe mu Cyongereza baravuga ngo that is under your care, serving as overseers. Usomye ngo wo muri mwe mu Cyongereza bavuga ngo the flock which is under your care and that you have to serve as overseers, wakumva ntaho bihuriye, ariko mu Cyongereza birumvikana cyane. Ni ukuvuga ngo abantu bahawe, abayobozi bahawe kuyobora bari under their care, bagomba kubakorera byose, ibyangombwa byose. Ngo serving as overseers. Overseer ni ijambo rituruka mu Kigiriki risobanura episkopos. Episkopos Abadventiste cyangwa
cyangwa abaprotestanti bakunda kurikoresha, ariko abakatolika bararikoresha cyane, babyita abepiskopi, umwepiskopi. Mu kigiriki ni episkopos, bikaba bisobanura overseer. Uyu ni umushumba, umuntu waragijwe intama cyangwa abantu ngo abashorere, abarinde, abavugire, abahozeho ijisho ngo hatagira ikibahungabanya, kandi akaba agomba kumenya ko ari accountable. Urebye ubusobanuro bw'iri jambo ni uku nguku risobanura. Uwo muntu akaba agomba kumenya ko ari accountable, kuko azatanga raporo cyangwa azatanga imimuriko amurikira umwepiskopi mukuru, ari we witwa chief shepherd. Nawe Petero aramuvuga gutyo neza neza mu murongo usigaye hepfo ndawusoma, bamwise chief shepherd. Uyu muntu, uyu mushumba akamenya ko ari accountable, ko azamurikira episkopos cyangwa se umwepiskopi mukuru, ari we umwanya wacu n'umukiza Yesu Kristo. Ubwo rero ku murongo ukurikiyeho ubwo naringeze hariya ngo the flock which is under your care serving as overseer. Noneho ku murongo wa gatatu agakomeza Petero ngo mutawurinda nk'abahatwa, ahubwo muwurinda mubikunze nk'uko Imana ishaka, atari kubwo kwifuza indamu mbi. Ahangaha kwifuza indamu mbi mu Cyongereza bavuga ngo not greedy for money. Ibi ni bya bindi nahoze mvuga, abantu b'abayobozi bo mu idini bihanangirijwe ko batagomba kuba abantu bakunda amafaranga. Not greedy for money. Noneho arakomeza ati ahubwo kubw'umutima ukunze. Mu Cyongereza bati but eager to serve. Ntabwo ari ukuba served, ahubwo ni uguservinga, eager to serve. Kandi mudatwaza igitugu abo mwagabanijwe. Abo mwagabanijwe nabyo byo ntabwo byumvikana neza. Mu Cyongereza ngo ni those entrusted to you, abo mwashinzwe kuyobora, abo mwashinzwe ngo mubabungabunge. Mwe kubatwaza igitugu na gato, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukumbi. Kandi umutahiza naboneka, iri jambo umutahiza ntabwo riri familia kuri jye cyane, ariko ni ijambo nakunze cyane, ariko mu Cyongereza bakoresha ngo when the chief shepherd appears, wa mu episkopos, wa mu episkope mukuru naboneka, wa mushumba mukuru nagaragara, nagaruka, muzahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Aha naho mu Cyongereza bakoresha the crown of glory, mu Kinyarwanda bakunze kuvuga ikamba ry'ubugingo, ariko ubundi ni ikamba ry'icyubahiro. Yesu Kristo muri cya cyubahiro cye cyose, icyo gihe azagiha icyo cyubahiro nanone abo bantu yashinze umukumbi bakawuragira neza. Ariko murumva batawuragiye neza uko bizagenda. Nkaba rero ngira ngo mbe ndekeye aho ngaho, n'abandi bakomeze kugira icyo babivugaho. Ariko icyo nashakaga kuvuga ahangaha ni uko iterabwoba ry'ubutegetsi ntabwo ryagombye gutera ubwoba abashumba. Numvise umushumba uko Petero amuha akazi ko gukora ke, uburyo akadescribinga akariko job description. Umushumba uko akwiriye kwitwara kubo ashinzwe kuragira. Umushumba aba yariyemeje kurengera umukumbi. Ntabwo ari ukuwahura gusa ngo awushyire ku musozi inyamaswa zijye ziza ziwumuryane areba. No, agomba guhaguruka akarwana n'inyamaswa, akarengera umukumbi. Ntagomba guceceka. Bitari byo ntabwo ari umushumba. Niwo wa muhamagaro twavugaga, ntabwo nta muhamagaro afite.